yose biri hano. Murakoze cyane. Tugiye kubashyikiriza icyemeza yuko twakiriye izo nyandiko mukagishyiraho umukono nanjye nkagishyiraho umukono. Uyu nta nubwo ari umuhango gusa, ni igikorwa cy'ingenzi gishimangira demokarasi. Wa mbere wo kwakira abakandida, umukandida wabimburiye abandi kuza kuri iyi komisiyo kuzana ibyangombwa bisabwa kugira ngo umuntu yemerwe kuba umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika ndetse no ku mwanya w'umudepite mu nteko nshinga amategeko. Wabaye wa mbere waje hano ni nyakubahwa perezida Paul Kagame, akaba ari na perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi, akaba ari n'umukandida w'umuryango RPF Inkotanyi, ni umutwe wa politike uri ku butegetsi uyu munsi, aho batangiye, aho ashaka kongera kuyobora iki gihugu kuri manda noneho nkuko byavuguruwe mu itegeko nshinga rya 2015 ku nshuro ya mbere agiye kuri manda y'imyaka 5 ariko ishobora kongerwa ku yindi nshuro. Hari mu byo bamubaza agomba kuba yujuje mu byangombwa yarazanye, harimo irangamuntu, icyemezo cyuko yatanzwe n'umutwe wa politiki, icyuko nta bwene gihugu bundi afite, atigeze afungwa, ndetse n'icyangombwa cyerekana imenyekanisha mutungo niba ari mu bo itegeko riteganya ko agomba kumenyesha. Ibyo byose rero perezida wa komisiyo y'amatora Madamu Oda Gasinzigwa amaze kubyakira ati biruzuye. Reka tubaha akanya kugira ngo mukurikire murebe uko byari byifashe ubwo yageraga mu cyumba cya komisiyo azanye ibi byangombwa bye asaba ko yemerwa ku mukandida. Ikindi kandi muri kiganiro murakurikiramo umunyamabanga w'uyu muryango RPF Inkotanyi, Ambasada Gasamagera Werarisi, arasobanura ibyabagoye ku butegetsi bwabo nka RPF Inkotanyi ndetse n'uyu munsi byo bagihanganye nabyo kandi nibyo biteze kugira ngo bakomeze kuyobora iki gihugu bagamije guteza imbere abaturage nkuko Ambasada Gasamagera Werarisi abivuga. Inshuti bakunze turabasaba gukomeza gukurikira ibiganiro byacu kuko abakandida barakomeza kuza uko mu bihe bitandukanye ndetse baba ku rwego rw'abadepite ndetse no ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Ndabashimiye, Discovery Mutesi, mukomeze kugira ibihe byiza. Mukaba umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango RPF Inkotanyi. Kuri uyu mwanya tubahaye ikaze muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Nyakubahwa perezida wa Repubulika, nk'uko amategeko n'amabwiriza abiteganya, kuri uyu mwanya tugiye kwakira kandidatire y'umukandida uhagarariye umuryango RPF Inkotanyi ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Turabasaba nyakubahwa perezida wa Repubulika, nk'uko amategeko abiteganya, ko mudushyikiriza ibisabwa umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika nk'uko amategeko abiteganya. Yose biri hano. Murakoze cyane. Ibaruwa itanga kandidatire umwirondoro, amafoto abiri magufi y'amabara, icyemezo cy'amavuko,
fotokopi y'ikarita ndangamuntu, inyandiko y'uwifuza kuba umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko. Icyemezo cy'umutwe wa politiki cyangwa cy'ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo kigaragaza ko umukandida yatanzwe n'umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kuwumenyekanisha. Icyemezo cya muganga wemewe. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda. Inyandiko ihamya ukuri, inyandiko zikubiye muri dosiye y'umukandida. Ikirango kigaragaza ishyaka rya politiki. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi, ibyangombwa bisabwa n'amategeko turabona byuzuye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, tugiye kubashyikiriza icyemeza yuko twakiriye izo nyandiko, mukagishyiraho umukono, nanjye nkagishyiraho umukono.
nyakubahwa perezida wa repubulika ukaba umukandida umwanya wa perezida wa repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi, twishimiye kubashyikiriza kopi y'ibisabwa n'amategeko mwatugejejeho, kuko byose twamaze kubisuzuma twabonye nk'uko bisabwa mwabitugejejeho. Murakoze. Nyakubahwa perezida wa repubulika ukaba n'umukandida umwanya wa perezida wa repubulika mwatanzwe na muryango RPF Inkotanyi, twagira ngo tubashimire yuko igikorwa kigenze neza kandi tubifurize amahirwe masa. Umuhango wari uduteranyirije hano ukaba urangiye. Murakoze cyane. Uyu nta nubwo ari umuhango gusa, ni igikorwa cy'ingenzi gishimangira demokarasi, kandi nk'umuryango RPF Inkotanyi twemera principe ya demokarasi, twemera ko ibihe bigera abantu bagavugurura ubuyobozi bw'igihugu. Niyo mpamvu rero iki gikorwa cy'uyu munsi cyo gushyikiriza kandidature y'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi, urwego rubishinzwe mu gihugu, komisiyo y'igihugu ishinzwe amatora, ari igikorwa cy'ingenzi kandi gikomeye. Twemera twese ko ari intango y'urugendo rugamije kuvugurura ubuyobozi bw'igihugu. Abaturage baramutse bongeye kugirira icyizere umuryango RPF Inkotanyi bakabatora, musanga ari biki mutakoze mu myaka ishize muri ku butegetsi mugiye gukora uyu munsi? Tumaze gusohora igitabo cyitwa manifesto, ni ukuvuga gikubiyemo projet, umushinga w'ibyo twifuriza gukorera abaturage. Mu minsi mikeya turaba tugisakaje, ariko icyo navuga mu magambo makeya nuko icyambere hari ibyo twakoze, hari byakozwe mu nkingi eshatu: inkingi y'ubukungu, inkingi y'imibereho myiza y'abaturage, n'inkingi y'imiyoborere. Ni inkingi twagendeyeho kuva umuryango FPR Inkotanyi watangira kuyobora iki gihugu. Ibikorwa byacu rero bikubiye muri izo nkingi birivugira ubwabyo. Iyo ubibonye hanze aha ngaha, urwego abanyarwanda bagezeho rw'ubukungu, mu rwego rw'ubukungu, urwego rw'imibereho myiza y'abaturage, ntabwo ndi bujye kurondora ngo iki n'iki twakoze. Ariko noneho n'iki tugiye gukora? Turabanza dushyigikira ibyo twagezeho bitazadusubirana inyuma. Byo birumvikana, ntitwaba twarageze ku by'igihugu kigezeho uyu munsi n'isi yose ibona ngo noneho byongere bisubire inyuma. Icya mbere rero ni ugushyigikira ibyo byagezweho. Icya kabiri ni ukongera guharanira imibereho myiza y'abaturage, ubukungu bwabo, kugira ngo nabo ubwabo bihaze, ntituzajye duhora dutegeye amashyi hanze. Ikindi no gukomeza umutekano, ubusugire bw'igihugu n'umudendezo w'abaturage wa rubanda. Ndasubira ku kivuga ngo imyaka mumaze ku butegetsi, ni izihe ngorane zikomeye mushobora kuba mwarahuye nazo ukaba muti iki kibazo cyari gikomeye kuri ubu butegetsi twari tuyoboye, uyu munsi mukinahangana nacyo cyangwa niba cyararangiye? Ikibazo cya mbere gikomeye mu gihugu cyacu ni ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ikintu gikomeye cya mbere twagize
ni uguhangana n'izo ngaruka zabaye, kureba abantu bari barabuze icyizere cyo kubaho kugira ngo tubagarurire icyizere cyo kubaho, kubashakira uko babaho, aho batura, icyo barya, uko mbese bya bindi byangombwa by'ibanze. Ariko ibyo ngibyo tugeze aho twizera ko abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi bafite icyatuma babaho. Noneho rero turareba iterambere uko iki gihugu cyacu kimeze uyu munsi. Turishimira mbere na mbere aho twageze muri iryo terambere, ariko turareba imbere tuvuga ngo ejo hazaza umuturage azaba amerewe neza kurushaho. Guhangana rero n'izo ngaruka nicyo cyadukomye mu nkokora cyane, kuko n'ibyo dukora byose bigenda bihura n'izo ngaruka z'aho igihugu cyari kigeze muri 1994 naho tugeze ubu ngubu. Ariko rero icyo dufite imbere ni umuturage, ndetse ni nayo mpakanizi cyangwa nsanganyamatsiko y'ingenzi muri aya matora tugiye kujyamo, ni umuturage ku isonga. Kuko icyo dushaka cya mbere ni uko umuturage yitabwaho uko bikwiye muri izo nzego zose nagiye mvuga. Ngira ngo rero ibyadukomye mu nkokora byo birahari, kandi byose byagiye biza ari ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, byaba mu rwego rw'umutekano mukeya twarwanye nawo ubu igihugu cyacu kikaba kiri mu mudendezo, byaba ari uburyo bwo kuzamura abaturage kugira ngo babeho neza. Ibyo byose twagiye tubikora duhangana na za ngaruka, ariko ubu tumaze kubona ko twigejeje ahantu bitakibaye ikibazo kuri twebwe, ahubwo imbaraga zose tugiye kuzishyira mu kurushaho gushyira umuturage aho yakumva rwose ko aterereye ameze neza. Urugendo rurahari, abanyamuryango ba RPF murabasaba iki? Abanyamuryango ba RPF rero icyo tubasaba cya mbere ni ukumenya uko bitwara muri bagenzi babo. RPF ni umuryango ugendera ku mahame y'iterambere kandi rihuje abantu bose, hatagira umuntu usigara inyuma. Abanyamuryango inshingano bafite ya mbere ni imyitwarire, uko bagomba kwitwara imbere y'abandi, niyo noneho gufatanya no gufashanya kugira ngo bafashe abandi banyarwanda, ndetse yewe banabazane tugendere rimwe twese.